Nongeye kugusuhuza kandi nkwifuriza ibihe byiza. Tugeze muri uwo mwanya mwiza w'ingenzi aho twiga ibyigisho bya Bibiliya nk'uko rero dusanzwe tubigenza. N'ubundi dukomeje ingingo y'uyu munsi. Ingingo y'uyu munsi rero ni ingingo n'ubundi nziza igendanye n'ubuzima bwa Yesu uko yari hano ku isi, cyane cyane nk'uko byanditswe na Mariko. Ngira ngo turaza kugira amahirwe akomeye cyane yo gusobanukirwa byinshi kuri Yesu ndetse n'uburyo ari hano ku isi yari ameze. Ngira ngo rero nk'uko twatangiye icyigisho cyacu cyo muri kino cyumweru kivuga imbere n'inyuma. Imbere n'inyuma ngira ngo ni icyigisho cyiza gisaba gutekereza cyane. Hari igihe umuntu ahura n'umuntu yamubaza amakuru akamubwira ngo urebeye inyuma ni meza, ariko imbere wenda hari ukundi kuntu bimeze. Niyo mpamvu kino cyigisho rero nabwo cyongera kuduha imbere n'inyuma. Inyuma bimeze bite, imbere bimeze bite? Reka rero nkurareke kugira ngo tubane muri kino cyigisho, kugira ngo umwuka w'Imana azabane natwe atubashishe kurushaho kunezezwa n'ibyo Imana iduteganyiriza. Reka dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimiye cyane. Tugushimiye ko waturinze kandi ukaba ukiri kumwe natwe. Uduhaye uyu mwanya ngo twige ijambo ryawe, umwuka wera azabane natwe, maze atwumvishe ibyo tutabasha kumva, maze adutegurize no kurushaho kuzagusanganira. Ibyo dusabye mu izina ryawe Yesu. Amen. Abankurikiye rero, reka nk'uko nari mbabwiye, tugiye ku cyigisho cy'uyu munsi gikurikira icy'ejo. Icy'ejo twavugaga iby'imigenzo ndetse n'amategeko y'Imana, ko hari igihe rimwe na rimwe imigenzo y'idini ibasha kubangamira amategeko y'Imana nk'uko abafarisayo n'abanditsi bari bameze, ariko Yesu agira uko ababwira. Niyo mpamvu rero uyu mwanya tugize amahirwe yo kongera kugaruka ngo turebe noneho n'ibindi Yesu yavuze bigendanye n'uburyo abantu bagombye kwitwara. Icyiciro cy'uyu munsi rero ku itariki 5 kiravuga ngo ibiganza bisukuye cyangwa umutima usukuye. Ni ikibazo, ibiganza bisukuye cyangwa umutima usukuye? Badusabye gusoma muri Mariko igice cya 7 umurongo 14 kugera uwa 19. Mu gihe tugiye kuhasoma kandi nifuzaga yuko twanagenda tunashakira hamwe igisubizo cy'ikibazo hano batubajije, kibaza ngo ni iki Yesu yashatse gusobanura igihe yavugaga ibyerekeye ibihumanya umuntu? Ni iki Yesu yashaka gusobanura igihe yavugaga ibyerekeye ibihumanya umuntu? Reka mu gihe tugiye gusoma muri Mariko rero igice cya 7 ku murongo wa 14 kugera 19, tugende tunashaka igisubizo nyine cy'iki kibazo cy'icyo Yesu yashakaga yabushaka gusobanura igihe yavugaga ibyerekeye ibihumanya umuntu. 7:14 kugera 19 hari amagambo avuga ngo, arongera ahamagara abantu arababwira ati, mutege amatwi mwese munyumve. Nta cyinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye, ahubwo ibiva mu muntu nibyo bimuhumanye. Niba hari umuntu ufite amatwi yumva niyumve. Nuko avuye mu bantu yinjira mu nzu, abigishwa be bamubaza iby'uwo mugani. Nawe arababaza ati, mbese namwe nimugire ubwenge? Ntimuzi yuko ikintu cyinjiye mu muntu kivuye inyuma atari cyo kimuhumanya? Nuko kuko kitajya mu mutima we, ahubwo kijya mu nda kikanyura mu nzira yacyo, uko niko kubonezwa kw'ibyo kurya byose. Ngira ngo nicyo hano bavugaga. Ikibazo rero tukakigarukaho, babazaga ngo ni iki Yesu ashatse gusobanura igihe yavugaga ibyerekeye ibihumanya umuntu. Ngira ngo hano usomye neza icyo Yesu yavugaga hano, ntabwo ibihumanya umuntu hano ari buze kubifata nk'ibihumanya mu by'ukuri. We yagaragazaga ko ibyinjira mu muntu binyura mu nda, binyura mu gifu bikagenda, ko atariyo byahumanya kuko bigira inzira bicamo kandi bigakomeza, ahubwo ibiva mu muntu nibyo byaba byahumanya. Ngira ngo afite icyo yine ashaka kuvuga kirenzeho, kuko hano yagaragazaga yuko ijambo rye barihindura ubusa kugira ngo
bakomeze imigenzo. Kandi ahamagara abantu aravuga ati, mutege amatwi mwese mwumve, nta cyinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye, ahubwo ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya. Niba hari umuntu ufite amatwi yumva, niyumve. Nuko avuye mu bantu yinjira mu nzu, abigishwa be bamubaza iby'uwo mugani. Ngira ngo rero ahangaha aradusobanurira neza yuko Yesu mu byo yavugaga hari ibyo abantu bagombaga guha agaciro, hari ibyo tunyuranya ugasanga cyaba ikibazo, hari ibyinjira mu muntu cyangwa se n'ibisohoka, ni iki cyagombye guhumanya? Reka twinjire mu cyigisho nyirizina kidusobanurire neza, wumve uko ya hano umwanditsi yabyanditse. Amagambo ya Yesu muri uyu murongo yabereye inshoberamahanga abantu benshi igihe bibazaga aho ahuriye n'inyigisho zivugwa mu gitabo cy'Abalewi 11 ku bijyanye n'ibyo kurya bizira n'ibitazira. Mbese Yesu yaba yarirengagije itandukaniro nk'iryo? Mbese abadivantisiti b'umunsi wa karindwi baba bakora amakosa iyo bigisha ko abizera b'itorero barya inyama bagomba kurya gusa inyama z'inyamaswa ziri ku rutonde rw'inyamaswa zitazira? Ngira ngo hano nk'uko babisomye nyine usanga birimo ikibazo. Uvuze ngo nta bihumanya, kandi tubwirwa ko mu bari w'igice cya 11 iyo ugiyemo ugasoma ubona yuko hari ibintu birimo hariya bihumanya, wabyibaza. Ni nayo mpamvu rero uyu mwanya tugomba kongera kubitekerezaho. Nk'abadivanisi umunsi wa karindwi ho iri ni isomo rikomeye cyane rigendanye n'ibyo kurya abantu barya. Hari ibyo tutemererwa kurya, ingurube, inkwavu, ibintu nk'ibyo, ibisiga, kuko umubare wenyine bagerageza kubivuga ibyo ngibyo bihumanye. None hano muri Mariko se byabishatse kuvuga ko biriya bihumanye bitagihumanye? Ni cyo Yesu yashaka kuvuga? Hano umwanditsi yaramutse ngo icya mbere byari kuba ibintu bidasanzwe iyo Yesu ahita akuraho amabwiriza yatanzwe na Mose dusanga muri Mariko 7:15-19 igihe yari amaze gushyigikira ibyo Mose yavuze birebana n'imigenzo ivugwa muri Mariko 7:6-13. Icya kabiri, uwo mugenzo abafarisayo bashyiraga imbere ntaho ushingiye mu nyigisho mu isezerano rya kera ku mabwiriza ajyanye n'ibyo kurya mu buryo bwo kubivuguruza. Icya gatatu, ibivugwa muri Mariko 7:19 ko Yesu yahumanuye ibyo kurya byose ntabwo bivuze ko yakuyeho amategeko agenga imirire n'ibyo kurya, ahubwo havuga umugenzo wo kwanduza ibiribwa bitewe n'umwanda waterwa no kurya umuntu adakarabye intoki abafarisayo batsimbarayeho. Nk'urugero nko mu myumvire ipfuye iganisha ku kuba umuntu yagize aho ahurira n'uwo bitaga umunyamahanga utari umuyahudi, no kuba ibyo kurya uwo muntu yaba yafasheho bihita bihumana. Ngira ngo aha niho harimo ikibazo gikomeye cyane, ni nacyo Yesu yashaka gutsindagira cyane, yashaka gutsindagira ibigendanye n'uko kuntu abafarisayo biyemeraga cyangwa se bafataga abanyamahanga, ari nako rero bashyiragaho imigenzo nyine nk'iki cyo gukaraba, kuba umuntu atakarabye intoki. Abafarisayo bari barabitsimbarayeho, kandi kudakaraba intoki murabizi ko nyine ari umwanda, ni umwanda. Ariko ntabwo bivuze ko umuntu aramutse ari adakarabye intoki bivuze ko ahita arwara. Okay, ni umwanda koko, ariko icyo hano yagaragazaga ni uko imyumvire yabo yari ipfuye, yaganishaga ku umuntu yagize aho ahurira nibwo n'uwo bitaga umunyamahanga, uwo muntu kuba bahuye gusa batanasuhuzanyije cyangwa se banasuhuzanyije, icyo gihe byagaragaraga yuko yanduye. Ibyo bigasaba yuko rero niba bagiye kurya, kubera ko uwo muntu yabafasheho n'ibyo bariye nabyo bihita bihumana. Niyo mpamvu rero byabasabaga ko babanza gukaraba. Iyo tusomye muri Mariko 7:23, naho yarahagarutse aravuga ngo aravuga ati biva mu muntu nibyo bihumana bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheta no gusambana, kwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'iby'isoni nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya. Abitsindagiye noneho Yesu
avuze ibintu byagombye kuba bihumanya ahantu. Hano habazaga ikibazo ngo ni iki Yesu yavuze ko gitera umuntu guhumana? Ni ibibi bituruka muri we, ntabwo umuntu ahumanywa n'ibyaza bimujyamo, ahubwo ibiri mu mutima we. Muri Mariko 7:19 Yesu yasobanuye ko ibyo kurya umuntu ariye bitajya mu mutima, ahubwo bijya mu gifu, hanyuma bigasohoka mu mubiri binyuze mu nzira yagenwe y'umumara. Ariko muri Mariko 7:23 asobanura ko ikibi gituruka mu mutima, ni ukuvuga imbere mu mutima. Yagaragaje urutonde rw'ibintu bitangira ari ibitekerezo bibi bigasohoreza ku bikorwa bibi. Kugira ngo hano birumvikana neza, abantu bari kugira uburyo babasha kubyumva, ariko yashaka kugaragaza neza ko abantu bashobora guhumanywa n'uko bateye, atari ibyo bafashe. Cyane cyane yibandaga ku mutima, imitima yacu ibirimo, kwiyita, ubusambanyi n'ibindi bisa gutyo. Kugira ngo nicyo yavugaga ahangaha. Iyo duhereye kubivugwa mu itegeko rya gatanu yanditswe muri Mariko 7:10 dusanga bikubiye mu rutonde rw'ingeso nziza zikwiriye. Buri tegeko ryo ku gisate cya kabiri cy'amategeko cumi y'Imana agaragaza. Ibirenze kuri ibyo, Yesu yagaragaje ugusenga kutagize icyo kumaze muri Mariko 7:17, ari ukudakurikiza ibikwiye mu mategeko ane abanza yo mu mategeko cumi y'Imana. Iyo mpamvu Yesu akomeza amategeko y'Imana avugwa muri uwo murongo wose. Ahangaha Yesu agiye kugaruka ku bintu bibi bivugwa mu bantu, yahise agaruka ku mategeko. Burya amategeko y'Imana arakomeye, bisaba ko tuyaha agaciro kandi tukayumva. Yesu nawe yagiye avugaho kenshi. Yesu yavuzeho kenshi, n'ubundi murumva niho yagarutse. Iyo azanye ibigendanye n'ibintu biba mu muntu, kwiba, kwica, kwifuza kubi, kugira nabi, uburiganya n'igisoni n'inke, ijisho ribi, ibitutsi n'ibindi, ubwibone n'ubupfu, kugira ngo aya ni amategeko guhera ku itegeko rya gatanu. Guheheta no gusambana, ibi byose mu mategeko y'Imana. Iyo migambi mibi rero niyo ibasha kuba yatuma umuntu ahumana. Byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya. Yesu yarabitsindagiraga, ntabwo yashaka kuvuga ibyo kurya. Abantu benshi bafashe ko ari ibyo kurya bihumanya abantu, ariko si cyo Yesu yavugaga. Yagaragazaga yuko imigenzo abafarisayo bitwazaga atari cyo kibazo, ntabwo ari cyo kintu cyari gikomeye cyane, ahubwo yagaragazaga yuko kuba Yesu kuba abantu babasha ku bivuge ko ari ukwishyira hejuru, kuko umva bari barishyize hejuru, bari ku rwego rw'uko kuba yahuye n'umunyamahanga ubwo yanduye kujya kurya ibyo biryo na byo bihita byandura, kubera ko gusa yanda yasuhuzanyije n'umunyamahanga. Urumva rero cyari ikibazo gikomeye cyane. Aha rero turasabwa natwe kwitonda cyane uko twitwara. Turasaba kwitonda. Hari ikibazo hano wabajije, ngo ushobora kuba ufite inyigisho nziza y'iziyobokamana, ariko se mu by'ukuri ninde ufite umutima wawe mu buryo bwuzuye? Ushobora kuba ufite inyigisho nziza, abantu bazire bakabona ari inyigisho nziza bwose, ariko se ninde waba uzifite? Ninde waba ufite umutima wawe? Kuba waba ufite inyigisho nziza ntawe uriye n'umutima wawe uko waba umeze, ngira ngo nicyo kintu gikeneye kwitabwaho cyane muri aha ngaha, muri kino cyigisho. Aha twabonaga yuko ari icyigisho kivuga ngo ibiganza bisukuye cyangwa umutima usukuye. Aha Yesu yari yatsindagiraga yuko aba Abisirayeli cyangwa natwe dukeneye kugira umutima usukuye kuruta ibiganza bisukuye, ko utagukaraba tugiye kujya twibonekeza kandi intekerezo zacu zanduye. Turasabwa rero gutekereza cyane no kwita ku mitima yacu ibirimo, kuko nibyo biduteza ikibazo. Ibiri mu mitima yacu nibyo biduteza ikibazo, dushobora kubicika gusa ari uko twemeye yuko imbaraga y'Imana ibasha kudufasha no kutuyobora. Reka rero ihishuka dufite kigarukiye aha ngaha, birashoboka ko hari abafite ibibazo cyangwa se ibyo wunganira, nk'uko nakomeje kubivuga. Iyo ufite ikintu wunganira hari ahantu hateganyijwe kwandika,
uragenda ukahandika, noneho tukazabasha kugenda tubona ibiriho, ushobora kugusubiza, kandi niyo tutagusubiza biba bigaragara ko nyine hari igitekerezo watanze. Icyo ngicyo rero hari abo gifasha, niyo mpamvu navugaga ngo wagira ikibazo kigendanye n'icyigisho n'ubundi yanyura muri wa mwanya uteganijwemo kwandika akabyandika, noneho abandi nabo basoma bakurikiye icyigisho bashobora kuba basubiza. Ikindi ni uko abantu bakeneye gukomeza kureba bino byigisho kugira ngo mu gihe bigiyeho mujye mubasha kubimenya, ni byiza gukanda subscribe ndetse ugakanda kukazogera. Ibyo bigufasha yuko mu gihe icyigisho kigiyeho uhita ubimenya cyangwa se kize kigusanga ukabasha kukiga. Kugira ngo rero ibyo birafasha cyane. Niba kandi igishusho cyakunejeje ukanda like, kandi niba ufite inshuti nawe ukimusangize kugira ngo dufatanyirize hamwe. Reka rero mu ncamake tuvuge iki ngiki. Icyigisho cy'uyu munsi cyagaragazaga ibiganza bisukuye cyangwa umutima usukuye. Yesu yagaragazaga yuko kuba ibiganza byaba byanduye nk'uko bari abantu bari bagiye kurya basabwa gukaraba kugira ngo bahumanuke, byari byo koko kuko ari umugenzo bakoraga. Ariko Yesu yarabinenze kuko yabagaragarije yuko ikibazo atari ibiganza ahubwo imitima yabo ibirimo. Kugira ngo ikintu cyose Yesu yakoraga yagikoraga afite icyo ashaka kwigisha. Bari abafarisayo n'abanditsi ntabwo bari beza nubwo bari abayobozi b'idini, imitima yabo yari ikirimo icyari irimo ibintu bibi. Yesu rero abona uburyo bwo kubigisha ari buriya. Mu gihe abigishwa ba Yesu batari bamaze gukaraba intoki, abafarisayo batangira kubaza noneho impamvu abantu batakarabye, Yesu aheraho agaragaza yuko ibyo bigaragara, ibyo biganza bigaragara ugaragaza ko wakarabye, atari byo bituma ubasha kuba umuntu mwiza, atari byo bituma ubasha kuba umuntu muzima, ahubwo ikintu kitatuma uba muzima ni umutima wawe. Reka rero dusabe Imana natwe iduhe kwisuzuma, turebe imitima yacu uko imeze, maze dufate umwanzuro wo guhinduka, dufate umwanzuro wo kurushaho kumva icyo Imana itwifuriza, twumva icyo Yesu atwifuriza kugira ngo duhinduke, duhe agaciro amategeko y'Imana, kuko burya niyo mushorera tugeza kuri Yesu, bityo duhinduke twe kugaragara inyuma ko turi abantu bameze neza kandi imbere tumeze nabi. Reka rero nsabire umuntu wese abashe kubona muri kino cyigisho, Uwiteka aguhe umugisha kandi agufashe kugira ngo urusheho gusobanukirwa, cyane cyane hari ibintu byinshi tugenda tubonamo hano. Niba abantu bitwazaga ibyo kurya bihumanye ko Yesu yigeze avuga ko bihumanuwe, ntabwo byigeze bihumanurwa, ahubwo icyo Yesu yaganishagaho ni kiriya kijyanye n'uko imitima yacu igomba kwitonderwa cyane. Umutima ni ikintu gikomeye, burimo byinshi, ibintu byose niho bituruka. Reka rero imitima yacu dusabe Mwuka w'Imana ngo yihindure, maze ibiturukamo bibashe kuba ari ibifasha abandi. Ibyo rero dusaba kugira ngo Uwiteka bitubashishe mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimye ko uduhaye umwanya wo kongera kwiga ijambo ryawe. Reka dusabe Mwuka wera azabane natwe, atwumvishe neza yuko imitima yacu ikeneye guhinduka. Hari uko tugaragara, hari imigenzo tugenderamo, nyamara ntabwo ari kamara. Icyo dukeneye ni uko dukeneye ko imitima yacu ihinduka. Ibisohokamo akaba ari ibifasha, ibisohokamo akaba bituma izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ibyo ntitwabyifashisha rero, ahubwo tuzi ko Mwuka wera ari wo ubasha kubidufasha. Niyo mpamvu tumwambaje aze abe mu mibereho yacu aduhindure. Ibyo nsabira buri wese, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Abakurikiye icyigisho mwakoze, ahasigaye turacyari kumwe, icyigisho gitambuka buri munsi kandi ntabwo gitinda. Ubwo rero kukigana birafasha, kuko tuzagenda twiga buri munsi, tuzagenda turushaho gusobanukirwa neza n'ijambo ry'Imana, kandi ndahamya ndashidikanya ko ari cyo bizahindura mu myumvire yacu ndetse n'imibereho yacu ya buri munsi. Uwiteka araguha umugisha, Uwiteka aguha amahoro, Uwiteka akurebe neza kandi akurinde muri byose. Nibyo ngusabira, nanjye nisaba mu izina rya Yesu.